urupfu kwibanga kuti bafime nyarwanda iyi nayo ni gucike nyuma y'imyaka 15 Fred abuze umwana we nyamara umukono we atangiye kubona inzandiko zitandukanye. Mu byukuri numenye ikibazo mfite. Nawe ugawe sinzi kuzamfata. Ese yaba ari we wamwishe kurikira iyi filme kuko irimo abastari bakomeye nka Apollinaire uzwi nka Paul muri filme Sekibi ndetse na Mireille uzwi muri filme Sekibi kurikira iyi filme kuko ifite inkuru nziza kuko hari icyo ushobora kuyikuramo. Urupfu rwibanga. Nyuma y'imyaka 15 bako gahinda kakugumyemo suko banze kutubyara undi mwana. Iyo ureka tukabyara umuntu warabyibagiwe. Wabyaranaga nayo se ushaka iki? Uri kunyumva neza ariko? Ndakumva. Reka dushaka umwanya. Nibura musire. Uranyumva neza? Twicare hafi. Tucogo kitwaza cyane. Tuhakuruka tiki kemuje. Kwiga mwiteza abantu akinkirimo. Kandi kunyu bari. Ako pastor reka nkubaze. Ibaza umugabo umwana ntamuzi imyaka cyukwe vuba vuba mutwereke ibirori dore yuko mwaratinze. Ah ibyo natwe nibyo turimo. Nese sajya bikuganiriza biri mu nzira tu nibugufi. Ah arabimbwira ariko mbona nta kintu murimo murabikora vuba vuba. Mugire muduha amazi twinywere nyamuna dore. Amazi turaje tuyabahe n'ukuri. Turaje tuyabahe kandi ni vuba ndumva nta gisigaye ni gihe gitoye. Abandi se bameze neza. Baraho barakomeje. Nta kibazo. Yero. Yari yambwiye ngo sintindi. Ngiye kukubwira ahubwo tujyane twicare wicare. Oya, ntabwo ndi bwicare. Yego. Oya, humura. Humura bizarangira nta kibazo. Nzagerageza. Yego. Bwo. Reka rero ngewe ndebe ukuntu nanyorobeza aha turaza kuza gusubira sibyo kandi amahoro masa reka ntate hano nyine kuko naciye hano nyine turasubira rero kandi nta kibazo tuzavugana Sekibi we rero kandi nta kibazo tuzavugana ntabwo byoroshye. Beti. Kam. Mbanze kwinjira mu nzu. Niko nacyo. Uko wowe. Yana ngo byari ngombwa ko ninjira mu nacyo. Oya no kuwe mu timere mu nacyo. Nsinza ni cyayi. Nkwe mvye mu rugo nyo cyayi. Oya ngana ngwe ndure ikiri cyayi tutara konje. Sibo koko. Cyane nanyo ikirahagije. Beti. Shakira mu cyayi. Ko nakoze ubanye niba utaranywa ahubwo nge nanyiri nukore biti ha mugabo nyamugabo waroga amika akoroga biti amafuri neza kishimye kwemeye kabawe miyo kaza kunsura. Urakoze. Arashize igihe kimwe utagera mu rugo. Ntabwo ari cyane ariko. Tuvugisha ukuri wabivaga hano ryari koko. Se hashize igihe. Ntabwo nibuka ariko ntabwo ari cyane. Mpamvu utibuka ni uko hashize igihe kimwe. Okay, nta kibazo. Ngaho mbwira nyine mbwira icyo bantu mpamagare kuko ndi kwihuta ngiye mu kazi nuko mvuze ngo manze nyure hano numva icyo ushaka kumbwira. Biti rero icyo nashaka kubaza kandi umfashe umbwize ukuri. Biti amakuru ndi kumva ni yo. Amakuru ameze ate se kandi? Ugiye kubana na Tony?
Bă, rămâi zucuri, bete. Cu ce cu ana ton? Mă pun la iese, nu voi acuia hei. Bă, rămâi zucuri. Bete, am ghi. Are cu voi nebiciu cu o anzi cum se viza. Ani de mucur. Cu anzi cum se viza nebiciu. Ecco Betty, vamo bene. Ne sa matke? Ma da come? Mi vali no mga nzuro fash. Mko bije kwa na Tony. Betty, cho na kugira cho. Mko na mo bije kwa na. Bije kwa na lumi chwe. Tona za kui chwe mo. Tony da mo si biagi. Shatu watekereza neza. Bero tagira ngo ni ishyari ngize. Ariko uriya ugiye kubana nawe ntagara umuntu, ugiye kubana n'inyamaswa. Kandi uzabibona. Bitu urabizi ndagukunda. Niba warafashe n'umwanzuro ukaba umushaka kubana na Tony. Sindi kukubwira wenda nubwo utangarukira ariko ukabana n'undi muntu utari Tony. Kuko ugiye kubana n'impyisi. N'umuntu w'ukuntu ntabwo nakwifuza kubana na inyamaswa. None se yabaye umwicanyi ryari kutari barigeze umwimbwira Bete Tony ndamuzi kurusha uko umuzi wowe nari kuri kubwira umwirwano ngo mu masengesho ntaza yari wari kunyumva se ariko nyine wenda igihe kizagira ibindi bindi kukubwira ukabyibuka ikibi nuko uzabyibuka nta kintu kigihindutse byararangiye amazi yarenze nkuko ariko nk'umuntu nkunda urabizi ko mara kumbwira ko ngukunda kandi nzanagukunda iteka ntabwo nakwifuriza kubana n'iriya nyamaswa Sempa uranzi kandi nanjye ndakuzi bihagije igihe twabanye ndizera ari kinini kire cyane ku buryo buri wese azundi okay gusa nyine ikintu nakubwira nanjye ntago nteze kukwibagirwa mu buzima bwanjye. Sempa, reka mbe ngiye njye mu kazi sibyo? Kiri bihe byiza. Ariko amagambo nkubwiye yazirika. Sawa. Hey. Sha, sha kuba na connection zizu fit. Ekada. He? Isi bibi byabaye cyari. Uravugisha ukuri? Nasi kutabimbwiye. Ako wagireka noneho wowe warandetse ngo maniruka mu bintu kandi ubona byararangiye. Dusigaje kubona invitation zonyine. Ako se ko mbona wagira ni mu muhanda. Bego umukobwa umbabaje. Sha wapi? Biragaragara. Abandi bakobwa biyubashye mu kujya kuba propose aba bajyana hano reka badekoye bagize gute. Noneho ndabona barari mutereye mu muhanda. Yes. Cha mwana w'umukobwa arambabaje. Ya nyine nakundi none se. Yambwiye ngo narakoroze ngo nige namugukuyeho ngo agita mutahiye ubukwe n'ibiki n'ibiki. Hmm.
Hoya nyine ntakundi sempa naho hakoyisoma. Nese byagenda gute? Oya, nago je nabimuhisha ndabimwereka. Ndabimwereka nta mpamvu kubimuhisha. Nese ndabimuhishiriza iki? Nago nagaru kuvuga ngo nokubateranya. Nokuvuga kuri gusa kandi njye na muntu nyene kubeshya. Nawe niba arika gutumwanya wareke kuhuta kuko igihe cyaragiye nyine. Eka ntacyahindutse. Uzagaruka ryari? Ndumva bitoroshye kabisa. Uretse ubu gato ndumva Florence amamagaye. Araguhamagaye. Halo. Ego mauja wanjye. Nta kibazo. Kwa kabiri? Okay, merci. Kandi ndabashimiye kongera kungira icyizere cyo kunsubiza mu kazi. Kabisa mugize neza nanjye ndabishinda bikunze. Yego. None se se no se musibeje ubwo ngubwo. Yego murakoze. Kemereye. Nsubire ngo mu kazi. Nabitekerejeho ngo nabitekerejeho. Kuri kunshimira ntanje nabigizemo uruhare. Buriya naramwicaye ndamubwira nti reba murenzi ni umuntu waducumbikiye. Ni umuntu wadutunze igihe kirekire. Subiza amaso inyuma wibuke igihe wagiranaga ibibazo na Paul. Ndamwigije aho gukure kungurira akantu. Mba gushimira. Ndi mu bantu batumye kabisa usubira mu kazi. Gusa ahubwo buriya ubwo mpamagaye kuriya siko mbona bitagushimishije. Oya, buriya misengera ikibazo kuko hari akandi kazi nari narabonye. Nubwo gusa amafaranga yako yari make yarumva yari 40,000. Hariya kwa Florence bamemba 60,000. Ariko mugo bamemba 60,000 na stress za. Gute baguhemba 60,000 utarize guteka mwana. Nzi cyambere so ku muhekina kumva ari sawa. Uzi ngombwa ngo amase biriya waretse abize guteka. Ikibazo buretse nkubwire. Sibyo ari amafaranga baguhemba nko kubivuze nubwo ari menshi. Ariko menya ko hari France rwose ushaka wahareka ugajya gukorera ayo make meza. Aya. Dore ikibazo ni mfite. Ko ngiye impamvu nari nagusaba imbabazi nuko nabonaga nta kazi ufite. Kandi kindi. None nje gufata 40,000 insizi 60,000. Ariko gufata amafaranga menshi ashobora gutuma udahumeka. Shangiye nafata ayo ngayo 40,000. Ndapfa kwihangana ngasubiremo. Kubera ko nkeneye amafaranga urabona ko ndashaka kurongora Lisa. Nzakumushyira mu rugo. Mfite ibintu byinshi ngomba kugura, utuntu mu rugo tudahari. Nkagenda urumva mfite nyine ikintu. Nuko nyine Lisa nawe afite akazi ariko iyo 40,000 ntabwo byatuma utunga umugore kabisa. Ariko 60,000. Ahubwo hari ikindi nshaka kukubaza. Murenzi kandi mbwize ukuri sibyo. Ibintu byo by'abapfumu cyangwa se ibintu bya gakondo wabivuyemo burundu? Ntabwo nabivuyemo burundu. Nagusabye kubisubiramo. Nabivuyemo ariko kuva nabivamo umve ngo nagiye ngira ibintu ibihe bitandukanye bibi nkajya mbona ibihe ndi kubivamo ni bibi ku buryo narabakomeye nakoze ikosa ubasigaye bandeba nabi. Uri wumba numva nanjye igiture nkabura ukuntu nabigenza ariko icyatumye mbivamo ni urukundo nakundaga Lisa.
kugize na nubu kandi hanyuma se ko numva bavuga ko iyo bavuyemo bashobora no kukwica ubwo bimeze bite nyine nizo ntambara ndiho ubona ko wasubira mu habere oya ibyo sindagomeza ndwane nabyo nagomeza kugira kuko gusubira inyuma none se hari nka service ubakeneye byagenda bite pohose hari nga service bakeneye bo kandi service zose barazihagaritse zose barazikupye service bajyaga bamba Sechibi we warame muchiye narimba yonuje n'umuryango wanje narubahaga umuryango wanje Warashe, urasenya, urandimbuye,